Yes, reka ngusuhuze nkwifuriza ikaze wowe ukurikiye Imihigo TV aho uri hose hirya no hino. Nizere ko umeze neza. Niba bitameze neza uyu munsi, ukomeze kwihangana kandi usenge cyane, ukore cyane, wizere Imana, ejo bizagenda neza. Nitwa Veno, reka twakire abatumirwa. Nk'uko ubushize twabibemereye, twababwiye ko Imihigo TV izajya ibagezaho ibiganiro bitandukanye, abasitari batandukanye, ibintu bitandukanye. Uyu munsi rero badufitiye live. Uyu munsi ni show ya. Reka ntangire rero ku mutumirwa wa mbere, atwibwire, atubwire n'ibyo akora. Nitwa Vuningoma David, abanzi cyane mu gisope cyangwa se gusubiramo indirimbo za Karahanyuze, indirimbo nkunze kwita umuzi w'umuziki nyarwanda. Umuzi w'umuziki nyarwanda. Eh. Okay, reka twongere turebe na mugenzi we, twumve. Nitwa Safari Zake, abantu benshi bazi mu izina rya kera rya Nzakagendana, mu makorasi, mu ndirimbo zo mu bitabo, mu ndirimbo za gospel. Ubwo rero nkaba nabazaniye na Vuningoma David nk'uko nari nabasezeranyije mu bantu bazaba babagezaho hamwe n'Imihigo TV. Turabakunda cyane. Uyu munsi rero tukaba twageneye kubataramira mu ndirimbo nyarwanda. Turabakunda, David. Twaje. Ni inshuti zacu. Imihigo TV ni abantu beza, ni abantu b'inyangamugayo rwose. Basanze bafite gahunda. Bafite gahunda. Uzi, ikaze. Nabakundiye. Ikaze rwose. Ubundi hari ikintu cy'ingenzi iki gihugu cyacu cy'u Rwanda gikeneye, iki kubaka izina ku ruhando mpuzamahanga. Rero bigomba gushingira ku muco. Niba abakurambere bacu batakiriho, twe turahababereye. Aho twaje rero turahari rwose, kandi dufite byinshi dukeneye kubaha. Urakoze cyane. Wabyumvise ati abakurambere bacu nubwo batagihari, ariko abantu benshi cyane baririmbye zino ndirimbo mugenda musubiramo, ni abantu bari bahari kera, uyu munsi batagihari. Abanyarwanda bakunze umuziki wanyu, n'ubu baracyawukunda. Donc bakunze wa muziki wa kera, uwo twakunze twebwe, twakuze twita ibisope cyangwa se zakarahanyuze. Abantu barabikunze, n'uyu munsi baracyabikunda. Ubu niyo tugiye mu bukwe, gucuranga mu bukwe, usanga umusaza yifashe neza akurikiye, ukabona ari kukwibutsa bya bihe, kandi ni nako bikurura abato rero, abakiri bato, ari nayo mpamvu nanjye nabijemo. Ni nabyo nashakaga kukubaza gatoya, kuko mu kigaragara, mu by'ukuri biragaragara ko ukiri mutoya. Ni iki cyatumye uba intéressé ku muziki wa kera? Ni iki cyatumye wumva ukunze umuziki wa kera, kugira ngo wumve ko nyine ari wo wakora, yenda ntukore umuziki ugezweho ubu ngubu? Ni iki? Impamvu, nkunda igihugu cyanjye, nkunda abakurambere banjye, mbega nkunda umuco muri rusange, kandi ntekereza ko umunyagihugu muzima byagakwiye gukurikirana amateka, mva he njya he, utazi yaba ntamenye yajya. Tugomba rero kumenya ni hehe tuva, aha tugeze ni bande bahateguye, natwe dutegure ejo hazaza, ariko nanone dufite iki? Dufite aho dukura. Niyo mpamvu ugiye mbirimo, kandi ndabikunze cyane, ndabikunze cyane. Usanga n'abantu bambonye mbikora, n'uyu mugabo yaguhamiriza, yaguhamya, ni ibintu nkunda pe, ndabikunda kandi n'abantu barabyishimira, ni ibintu ubona bifite agaciro gakomeye. Bakakubwira ati rwose turagushaka. Uzanambona henshi ku mateleviziyo, ariko cyane cyane Imihigo TV impanga televiziyo. Ariko kumva na meaning imihigo mu Rwanda, tumenyereye yuko kenshi kugira ngo igihugu cyacu kibe kigeze aho kigera, yenda ntabwo ninjiye mu bintu bya politike cyane, ariko turabikurikira, dukurikira abayobozi bacu b'igihugu, dukurikira donc imihigo yo mu Rwanda. Imihigo, ariko no mu ndangagaciro z'Abanyarwanda harimo guhiga. Harimo guhiga. Guhiga kandi tukesa imihigo. Tukesa imihigo, nibyo kabisa, kuko nkeka ko mu by'ukuri. Iyo bitaza kuba imihigo, ngo abayobozi bacu bajye bajya hariya bahige, bavuge tugomba gukora bino, tugomba kuba twabirangije igihe iki n'iki, igihugu cyacu ntabwo kiba kigeze aho kigeze ubu ngubu. Rero imihigo yaradufashije gutera imbere. Nayo mpamvu ngira ngo nyakubahwa ukuriye Imihigo TV, niyo mpamvu yatekereje icyo kintu, yenda ngira ngo kugira ngo iryo zina rizagume mu mitwe Izina y'Abanyarwanda ryiza kandi cyane. ritere imbere, ryogere. Ya, abantu bakurikira rero Imihigo TV, abantu ba donc abantu bari mu ntara yacu ya gatandatu, dukunze kwita ngo ni intara ya gatandatu, ni n'abadiaspora baradukurikira cyane, kandi nabo bajya batugezaho ibitekerezo. Ngira ngo mwumva meaning nyine y'iryo zina, kandi namwe ndabizi ko murahiga, nubwo muri mu gihugu kitari icy'u Rwanda, muri mu ahantu hatandukanye muri iyo ntara twavugaga, ariko namwe murahiga, mugira imihigo. Ya, nagira ngo rero uyu munsi ntabwo njyewe nza kwibanda, ntabwo ndi buze kuvuga cyane. Ndabahereza umwanya kugira ngo muhereze live kabisa abantu bakurikiye Imihigo TV. Hanyuma turaza kukugira umwanya ngenda nyuma wo gusezera no kuza kugira icyifuzo mutanga, ariko twabanje guhereza abadukurikiye umuziki bakeneye. Murakoze Tugiye rero cyane. guhera ku ndirimbo Karibu. yitwa "Itahe ni ubusa", ni iya Nkuru Nziza. Okay. Naguturaga inanga nziza, nagukundaga mu gitaramo kirya gihe cyanze gushira, umutima ugukunda iteka ndakwibuka, ahubwo itahe ryo n'ubusa. Mu ruganiriro duhuye, mu mazimano y'urukundo hasaga n'ahabigenewe, umutima ugukunda iteka ndakwibuka, aho bitaye ryo n'ubusa. Ijambo ntari kukubwira rimereye imvi muri imbyino n'urwibutso rutazashira, umutima ugukunda iteka ndakwibuka, aho witahe ryo n'ubusa. Irya nzu n'irya nzira nziza binyibutsa amararo menshi n'ibishize karanyuze, umutima ugukunda iteka ndakwibuka, ahubwo itahe ryo n'ubusa. Baba baba yego yego. Umutima wamenye byinshi, muri ibyo ntacyo wigeze ubona, byarashize twiririmbire. Mana baba. Umutima ugukunda iteka ndakwibuka, ahubwo itahe ryo n'ubusa. Ndakwibuka no mu bikomeye, Imana nibizi yonyine, kuko nahisemo guhora. Baba baba. Umutima ugukunda iteka ndakwibuka, aho bitaye ryo n'ubusa. Uririmba nirutse ibwonko ntibigutahe ku mutima nawe. Umutima ugukunda iteka, ndakwibuka, ahubwo itahe ryo ni ubusa. Umutima ugukunda iteka, ndakwibuka, ahubwo itahe ryo ni ubusa. Umutima ugukunda iteka, ndakwibuka, ahubwo itahe ryo ni ubusa. Ngirira imbabazi ubwira abandi ko ntagarutse kwimara ishavu, kuko ntakiniraga igikombe. Mugenzi nkubwira ikigeni. Mugenzi nkubwira ikigeni. Ubaye umpunyije imvune nkabona yanitse, nkavunyira nkaturira ukamvumbi neza. Mugenzi nkubwira ikigeni. Mugenzi nkubwira ikigeni. Wabaye aho ntari undwanira ishyaka utazi ndanuma, ari umugabo wasiba undi. Mugenzi nkubwira ikigeni. Mugenzi nkubwira ikigeni. Ubanza umenye ko wakoze ibyiza ukibishoboye. Intwari ngo zarihimuye. Mugenzi nkubwira ikigeni. Mugenzi nkubwira ikigeni. Ujye umubwire ko nta rukundo rwarushije urwawe, rwateye ishyari imitwe y'ahandi. Mugenzi nkubwira ikigeni. Mama. Mugenzi nkubwira ikigeni. Ese wari uzi ko icyiza n'ikibi bigendana? Bimenye uzabibwira undi. Baba. Mugenzi nkubwira ikigeni. Mugenzi nkubwira ikigeni. Nabonye buri kintu kigira imvano n'impinduka, ikasitara ku cyo bisanze. Mugenzi mubwire ikigeni, mugenzi mubwire ikigeni. Nibatanagushima bazakuvuga bikacakaca, nta n'umwe uzagusumbya ishinjo. Mugenzi nkubwire ikigeni, mugenzi nkubwire ikigeni. Nibatanagushima bazakuvuga bigacakaca, nta n'umwe uzagusumbya ishinjo. Mugenzi nkubwire ikigeni, mugenzi nkubwire ikigeni. Mugenzi nkubwire ikigeni. Ba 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 ba. Okay. My friend. Mi nashangaa sana kabisa, ndatangaye nanjye mvuze Igiswahili. Ya, ndatangaye cyane. Izi ndirimbo mu myaka nka nziheruka kera, en fait twagize ikibazo ngo coronavirus biteyemo, twajyaga tuzumva ahantu hatandukanye, mu tubari, mu mahoteli, mukora live, ariko byabaga ari ibintu byiza cyane. Ah, my friend, ngira ngo dukumbuje abantu bakurikira Imihigo TV, ngira ngo turabakumbuje. Hari abantu bari mu bihugu by'Ububirigi, hari abari muri Canada, hari abari mu Bufaransa, bajya batubwira bati: "Ubundi mwadusanze hari, ariko ntabwo twaba mu Rwanda." Tugashyiremo. Uretse gatoya, reka gato cyane, mbaze akabazo gato cyane kugira ngo dukomeze, kugira ngo dukomeze. Nari numvise akantu Safari Zaki yaratangiye. Safari Zaki ubundi muzi jewe Muri mu gospel. ndirimbo za gospel. Yego. Ntabwo numva ibi bigezemo ryari, byaje gute? Oya, abantu benshi ntabwo babizi. Ni umuhanga cyane rero kuri Oya, gitari. ahubwo David, abantu benshi tuganira n'Imihigo TV, ntabwo bazi ko njye mbere yuko ncuranga gospel, ineza ye, ineza ye narayibonye ababisha bangose, biriya nacuranga muri orchestre ngewe. Nibyo. Niyo bajya mpamvu kujya no mu mpara. indirimbo za orchestre, Yagushaya. No muri orchestre impara najyaga nge ba Tubirando, ba Somado, bacuranga hariya kuri za hariya, urabona hariya ahantu bitaga kuri caisse sociale Kacyiru, hari salle yabaga ihari. Iya, hari salle, ndabizi. Caisse sociale. Bajyaga Yabaga n'amafesipa Kacyiru. bajya kuri stade regional. Nabaga mpari, iyo nahageraga baravuga bati: "Umwana mumureke yinjire." Ubwo nabaga nambaye ingofero bitwa sakanyoza. Sakanyoza. Sakanyoza niya ni ingofero yabaga izengurutse gutya, irimo urudodo mwene hano gutya. Hari indirimbo za ba Wilson y'umweru, bagera maze bavuga iryo nkayambara jambo. cyane, nkabyina cyane, bakareka nkinjira ubuntu. Ndewe ni umucuranzi wa kera, niyo mpamvu utu twa kera. Ya, reka mbere yuko ushyira ako karirimbo dore twumvise wari utangiye, nongere nibutse abadukurikiye yuko uyu ni David na Safari Zaki. Reka twumve, mu by'ukuri tugiye kumva izindi ndirimbo zitandukanye. Mu kanya gato turagaruka, nyuma y'akaruhuko gato kugira ngo banze basome ku mazi, turagaruka ebana twumva noneho izindi Umurya w'inanga. ndirimbo. Kabisa. Umurya w'inanga koko. Ni wa muzi w'umuziki. Ni wa muzi w'umuziki, urakanyibukijwe, ntakibagiwe, ni wa muzi w'umuziki. Reka tubanze dusome ku mazi, hanyuma turagaruka mu kanya dukomeza.